naho kandi abona bari abantu bataritegura neza nyine bya bindi ako kakandi shiraho turimbe ngo Imana yacu niya. Haleluya. Amen. Haleluya. Tuzamurira umwami icyubahiro, tugire gutya, tumuzamurira icyubahiro. Hey! Ndashaka kumva impundu z'abamama yagiriye neza umwami wacu. Hey! Uriya Imana ikomeye we y'igitangaza yemerere tugutambire we Dawidi bimurenze we yabuze uko akwita aravuga ngo uriya natwe biraturenze tubuze uko tukwita turavuze ngo uriya twibutsa aho wadukuye iyo ngiyo kure cyane iyo ngiyo tukuze muri iyi shimwe data warakoze wagize neza wahaye ijambo waduhaye ijambo ubu turavuga tugahamya gukomera kwawe Imana ikomeye y'igitangaza kemerere tugutambire. Haleluya. Mwakumvise akana arangirijeho ngo nyemerera tugutambire. Donc tambira Jehova. Haleluya. Yes, nabyumvise ako kana. Tambira Jehova, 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 tambira Jehova. One, two, three, go. Rikita madimone.
Nikita madimone, nikita madimone, nikita madimone, kandagira satani, nikita madimone, nikita madimone, nikita madimone, uko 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 1, 2, 3 iyekelekele umuntu mwegeranye muhe high five iyekelekele kelekele simbalelu twende kuluba lose Bwana wetu twende kuluba lose Bwana wetu twende kuluba lose Bwana wetu kwani iyekelekele hari abantu batanezerewe bagenzi babo bicaranira ko mbona mudahana high five reka dushime Imana duhane high five hey iyekelekele shuka chini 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 panda juu panda juu panda juu panda tujane duce bugufi duhimbaza umwami 1 2 shuka chini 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 panda juu panda juu panda juu panda juu iyekelekele iyekelekele himbaza yo mana yawe hey tambira uwo mwana wawe tambira Jehova tambira Jehova tambira Jehova tambira Jehova
mwiyicarire mukurikire ibigiye kubera hano hantu. Haleluya! Ubwo ntimwakomera Imana yacu amashyi tutaragira n'icyo tuvuga. Nyakubahwa mushumba wacu, mushumba w'amatorero ya Betesida, aya masaha tunejejwe no kuza imbere yanyu tubamurikira nanone ingabo umwami yatoranije mu bagore. Izina rye rihabwa icyubahiro. Aba muri kubona n'abari basanzwe bakora umurimo w'Imana n'ubundi mu itsinda ry'abagore n'abakobwa. Nk'uko mubizi, haba ari no mu gihugu, haba ari no hari ibyo tugenda twigiraho byinshi. Abantu bakunda gutsinda, abantu bakunda gukina neza, abakinnyi akenshi ntibakunda kubaramplasa. Aba nabo bagaragaje ubuhanga mu gutsinda ibitego Satani no mu kwesa imihigo bari bariyemeje. Biba ngombwa ko ikipe yongera gusubiraho kuko twasanze ari abanyamuhamagaro kandi ari abanyamaboko. Ariko kandi nk'uko na Kristo yabigenje, dusomye muri Luka ibice 10, mu bice 9 bigaragara atoranya babandi 12 anabatuma, ariko mu bice 10 atoranya nanone 70. Abonye ko babandi 12 badahagije, yongera gutoranya 70. Arabatuma ngo bajye bamubanziriza imbere. Mushumba, izi ngabo zizaza zibabanziriza imbere. Hari aho muzajya muza bahabanje kuko ari amaboko Imana yabahaye. Amaze gutoranya babandi 70, akabatuma ngo bagende bakize abantu mu midugudu bari bagiyemo, ngo bababwire ko ubwami bw'Imana bubegereye. Nta kindi n'aba bagore bahagurukiye uretse kujya gukiza imitima ya benshi irwaye hano hanze, bazagenda bayisanga kugira ngo ikire, kandi banababwira ijambo ryiza yuko ubwami bw'Imana bubegereye kuko buri muri bo. Dukomera Imana yacu amashyi. Ariko kandi nubwo yaramaze gutoranya abo 70, yaravuze ngo n'ubundi bakomeze binginge nyiri bisarurwa kuko ibisarurwa ari byinshi kandi abasaruzi nanone ari bake, nubwo yaramaze gutoranya abandi. N'aba rero nk'uko mubabona, uwababona yagira ngo umubare urahagije, akagira ngo barahagije koko, ariko ntabwo bahagije. Ibisarurwa biracyari byinshi, aba basaruzi ni bake. Icyo gihe yaravuze ati nimwinginge nyiri bisarurwa yongere abakozi, yongere abajya nanone gusarura. Tumaze igihe twinginga Imana nk'ababana nabo, tubona hari abandi bahamagawe bafite amaboko yakomeza ay'abakuru babo. Hatoranywamo abandi 12. Nubwo abo batoranijwe uyu munsi tugiye kubabamurikira, ntabwo bahagije. N'ikindi gihe tuzatoranya, ariko uyu munsi habonetse 12 tugiye kubereka
kugira ngo baze nanone bunge ikirenge mu cy'abakuru babo, bafatanye uyu murimo, kuko ibisarurwa biracyari byinshi nk'uko twari tumaze kubivuga. Abo rero tugiye kuba bamurikira kugira ngo baze tubabereke, tunababwire nk'uko twababwiye, iyi kipe ihora itsinda ibitego, irahiga ikesa imihigo. N'uyu munsi hari undi muhigo kandi nawe uzeswa, kandi aya maboko aje nazabafasha nanone kwesa indi mihigo. Tugiye kubamurikira rero abatoranijwe ngo baze biyongereye ku bandi, dukomeze dusarurire umwami. Abo ni Bagabo Felicite, Nyirabukeye Epifani, tujya dukomera amashyi Imana, Ingabire Christine, Musime Florence, Uwimana Gloria, Teddy Mukankusi, Mukandahiro Faith, Ntakirutimana Marceline, Niyosenga Sumta, Musabye Maria Pelagie, Providence ndetse na Grace, nabo bazi. Murababona bazanye amatabaza, ariko amatabaza bazanye ntabwo yaka. Turashaka ko bakuru babo babamurikira, bo babatanze muri uyu murimo, bakabamurikira, bakabacanira amatabaza kugira ngo ayabo yake, bigaragare nk'uko nabo hari izindi mbaraga cyangwa undi mwuka babahayeho uwo bakoreshaga, ndetse babamurikiye kugira ngo nabo bagende mu kirenge nabo bateye. Ngaba murababona imbere yanyu, dukomere Imana yacu amashyi. Ayo mashyi yaba ari ay'Imana, tuyongeye n'iyindi. Erega uyu musaruro ni uw'Imana, kandi aba ndabizi ko ari ab'agaciro mu murimo wa Data. Ndagira ngo bahindukirire bakuru babo kugira ngo babacanire urumuri. Mukurikirane neza ibiri kubera hano. Umuntu wese agira uwamubanjirije. Natwe duhagaze hano hari abatubanjirije, hari aho twakuye iyi nganzo. Aba nabo barababanjirije, none barabamurikiye. Reka turebe nimba bose bamaze gucanirwa amatabaza yabo. Ngira ngo bose amatabaza yabo araka. Ndagira ngo bahindukire iteraniro barirebe. Muhindukirire iteraniro, noneho murebe iteraniro. Mushumba wacu, aba bamaze kubona urumuri rwa bakuru babo, ariko kandi bakeneye amavuta y'umushumba mukuru uw'Imana yadushyize imbere. Ndagira ngo ko mubibona, murabona ko hari ubari imbere afite igiseke, ngo agapfundikiye gatera iki? Gatera amatsiko. Ndagira ngo ababwire iby'iki giseke gipfundikiye. Twababwiye ngo tujya twese imihigo.
ese aha haba harimo umuhigo? Seri, turakwakiriye. Dukomere Imana amashyi, amashyi menshi, dukomere Imana yacu amashyi. Haleluya, haleluya. Ndagira ngo ayo yari Imana, ariko reka dukomere Imana amashyi nanone ku bwa Mama Bishop tuyoboreye uyu muhango neza. Imana ishimwe. Nyakubahwa Bishop wacu, mubyeyi wacu, duhagaze hano imbere yanyu nk'uko mubyeyi Mama Bishop yarabivuze. Twaje gushimira Imana. Haleluya. Twaje gushimira Imana, twaje imbere yayo n'imbere y'abashumba n'imbere y'iteraniro ringana gutya kugira ngo dushimire Imana yabanye natwe kandi ikomeje kubana natwe. Iki gikorwa nk'uko mubizi kiba buri mwaka. Turashimira Imana rero iturinze mu gihe gishize cyose, tukaba tugejeje aya magingo turi bazima. Dukomere Imana amashyi. Kandi si twe yarinze gusa, ahubwo yaturindanye n'abacu, iturindana namwe bashumba bacu, iturindira mu gihugu cyacu, iturindana n'itorero ryose. Imana yacu nihabwe icyubahiro ko iduhaye amahoro. Haleluya. Twaje rero gushima Imana nk'uko Mama Bishop yarabivuze kubw'impamvu nyinshi. Harimo izo ko yaturinze, ariko kandi tugashimira Imana ko yaduhamagaye, kaduhamagarira kuyikorera. Dushimira Imana yuko Kristo yatumurikiye. Haleluya. Natwe abagore tukabona umucyo, tukava mu mwijima w'icuraburindi tukinjira mu mucyo wa Kristo witangaza. Haleluya. Ibyo bintu tubishimiye Imana. Abagabo n'abagore badufashe tuyishimire tuyikomera amashyi. Dushimira Imana ko agakiza atari ak'abagabo gusa, ahubwo ko ari ak'abagabo n'abagore natwe. Ngo nta mugabo nta mugore, twese twabaye abo guhamya ko Kristo ari umwami. Haleluya. Rero turashimira Imana ireba ikamenya umurimo ukungana, ikabona ko ikwiye kongera amaboko, ikabona ko ibisarurwa nyine bikiri byinshi, maze ikohereza abandi basaruzi. Haleluya. Turashimira ko Imana ko yatwaguye ikatwongerera bagenzi bacu kugira ngo tubitsinda rirusheho kuba rigari, turusheho gukora ibijyagutse, turusheho kugera kure. Haleluya. Ahari aho tutageze tubashe kuhagera. Intambwe twajyaga dutera iruseho kubera ko twagize amaboko magari. Haleluya. Dushimira Imana yatwongereye bagenzi bacu kugira ngo baze dufatanye gukorera Imana. Rero mushumba wacu Mama Bishop avuze ikintu cyiza, aravuga ati twese imihigo turahiga kandi tugahigura, tukese imihigo. N'uyu munsi twanze kuza imbokoboko, ntitwabikora. Ntabwo twaza imbere y'Imana imbokoboko n'ukuri ngo dukimbagire dutya tuzi imbokoboko, ntabwo bishoboka. Twazanye ituro ryo mu nzu y'Imana, kandi iryo turo twaryise izina. Amaturo tuzana abafite icyasobanura. Rero ituro rya none twararebye tureba mu nzu y'Imana, dusanga inzu y'Imana ikwiye ibyiza. Dusanga mu nzu y'Imana hakwiriye kuba hatekanye, hakwiriye kuba ari ahantu koko ho kuruhukira. Mushumba mubyeyi wacu akunda kubivuga, akavuga atahani muri maternity, atahani mu buruhukiro butarimo ruge, atahani heza. Umuntu ahinjira arushye agataha aruhutse. Natwe rero duhora tureba nk'ababyeyi twibaza ngo niki cyakorwa kugira ngo koko hano hantu haba ahantu habereye uhicaye, haba ahantu habereye uhaje yumva aguwe neza, atari yabwirwa n'ijambo rimukiriza ubugingo, ariko nibura umubiri we ubutekaniye aho yicaye. Turavuga ngo kuko itorero ryatangije igikorwa cyo guhindura ziriya ntebe za plastique ngo tuzikuremo, tuzane intebe zidateye icyokere, ngo zitume imyenda yawe itoha, zitume usohoka umeze nk'utunganye rwose. Turavuga ngo reka duhindure, dufatanye n'itorero duhindure ziriya ntebe za plastique, tuzimaremo, zizakoreshwa ahandi zikwiriye kuba zikoreshwa, ariko aho hagumane za ntebe nk'uko itorero ryabyifuje. Haleluya. Iryo turo rero twarizanye, twabashije gukusanya ituro rifatika rwose, turishimira Imana. Twabonye miliyoni 7,500,000. Iyo yitwa nete.
nete hano mu ituro muri iki giseke 7,500,000 twarayabonye, kandi si twe gusa ahubwo ababyeyi dukorana umurimo tuyoboye. Reka namwe mwikomera amashyi kuko twababwiye ibyo turimo gukora, ni uko Imana iduhumekeye, ntimwadutera imugongo, ahubwo mwifatanya natwe. Imana ibaha umugisha. Nibaza no kudusengera natwe twese umugisha. Imana n'ingarira dukwira twese ntituyicurana, twese umugisha turawubona. Rero mushumba wacu ntago ari ituro ryonyine, ahubwo turi kumwe n'abakene. Twirebye tubona twambaye neza, ariko ntitwambaye neza n'ukuri. Mutukomera amashyi. Twajyaga dukenyera tukabona ni byiza, ariko none ngo dushyiremo akakambaro kameze gatya, n'ubu ndabona turi beza n'ukuri. Ayo mashyi ko ari make wagira ngo tutaberewe rwose. Turagenda tunahindukira neza, murebe mu isanzure n'ibidukikije, murasanga ibintu ari fresh. Haleluya, haleluya. Turashimira Imana rero. Twararebye turavuga tuzi ariko ko wa mugani umuntu yambara atya akaba araberewe. Babakene turi kumwe, abacu, abamama tuyoboye turabazi. Harimo abakene bakeneye nabo kwambara kandi bakaberwa nk'uko twambaye. Tuzana amaturo n'ukuri yo kugira ngo nabo tubambike. Iri ni ryo turo ryo kwambika abacu. Twazanye ibitenge, si udupande. Agapande murakazi ni kakandi kamwe umuntu agura ari kamwe. Twazanye ibitenge. Ubwo iyo uvuze ngo igitenge uba uvuze utya, ukavuga utya, ukagira utya. Haleluya. Twazanye ibitenge byo kwambika ababyeyi bacu bo mu itorero 40. Turabishimira Imana, kandi n'ukuri twizeye ko ataraha gusa, tuzakomeza gukora n'ibindi, kuko iduhamagaye iracyatwereka ko yari yabigambiriye koko. Niyo mpamvu igenda itwongerera n'amaboko. Haleluya, amen. Mushumba wacu rero mutwemerere muze muduhesha umugisha kubw'aya maturo, kandi mwongere mudusengere kubw'uyu murimo mugari uturi imbere. Ariko kandi mukiza ndagira n'icyo namwe mbavugaho, kuko isuku igira isoko. Isuku igira isoko n'ukuri. Nyogokuru yajyaga yavuga ngo n'umwanda ugira akazu, ariko isuku igira isoko. Isuku igira isoko rero. Nimwe mwadutoje gukorera Imana, nimwe mwatubyaje ubutumwa tuba abantu, mutwaturaho kuba abantu tubabo. None rero babyeyi bacu, mama Bishop na Bishop, twatekereje turavuga ngo namwe dukwiye kugaragariza Imana ishobora byose yaduhamagaye ko tububaha kandi tubakunda. Twabazaniye impano nk'icyo kimenyetso. Twazanye impano, turabanza tuzibahe mubone kudusengera. Ndagira ngo nsabe Pasiteri Marie Claudine ashyikiriza impano mama Bishop. Mubyeyi turagukunda. Uyu mubyeyi tumukundira ukuntu aba muri twe. Nta uragira intama atazibamo, ntago bibaho. Nta mushumba uba ukubiri n'intama. Uyu mubyeyi umushumba wacu atubamo, aba muri twe, tugakorana nawe, tugakora areba, akatwigisha. Mubyeyi turabashimiye. Bishop wacu, ubuse tuvuga iki? Uko mutwita niko duhinduka. Iyo uvuze ngo turi abanyamugisha tubabo, turabashimira. Turabashimira umuhamagaro mwiza Imana yabahamagaye, bigatuma natwe tuza twahagera tukabona naho kuba tukahaguma. Dushimiye Imana ku bwanyu. Mukomere Imana amashyi. Ibi bintu dukoze niba nawe wumvaga wabikora, komera Imana amashyi. Haleluya. Rero reka nshukiriza, ariko nukuri dushimiye Imana. Mudufashe mudukomerere Imana yacu amashyi, hanyuma tureka ababyeyi bacu badusengere. Murakoze. Nange reka mbisabire ababyeyi mubaha amashyi menshi.
yego nta kibazo ariko banza ibimuhereza bafata ifoto umve cyane reka badepoze amatabaza yabo maze natwe tugira icyo tuvuga ku bijyanye n'uyu munsi udasanzwe. Tuyikomera amashyi amashyi y'urwunge twishimira cyane. Imana ibahe umugisha cyane. Yesu nashimwe. Mbere ya byose dushimye Imana yo igira neza, ikora imirimo kandi ihamagara, yarangiza abo yahamagaye ikabamenya, ikabagenera imirimo kandi mu buryo bunyuranye. Rero mu rwego rw'itsinda ry'abamama mu itorero, uyu munsi wagombye kuba warabaye kuwa gatatu w'igishize, ariko nk'uko ari umunsi w'abagore ku isi yose, ariko natwe nk'itorero umugore kuko tuzi imbaraga ziri muri we, twabahaye agaciro, tubaha uburyo, tubaha umwanya, tubaha rugari kugira ngo bakorere Imana yabahamagaye nayo. Kandi koko nta muyuda nta mugiriki aba nabo ni abakozi ku murimo kandi n'abo Imana yahamagaye kugira ngo bamamaze ishimwe yabahamagaye mu mahanga yose. Rero mu rwego rw'itorero ndagira ngo tubashimire itsinda ry'abayobozi ndetse n'abandi bose bayoboye nk'abamama mu itorero. Imana ibaha umugisha cyane, turabashimiye. Mbere ya byose twaje gushimira komite y'abamama yabonye ko ikwiye kongerwamo izindi mbaraga kugira ngo umurimo ukorwe kandi ukorwe hagari. Ndagira ngo mvuge kuri aba bashyashya baje kandi bagera ikirenge mu cy'abakuru babo. Ni ukuri burya ikintu cyose kibaho kiba gifite icyakibanjirije, kandi igikorwa cyose kiba gifite ahandi kigiye icyo kirimo gikora. Rero muje kwigira kuri bakuru banyu, muje kugira ikirenge mu cyabo, dore babacaniye amatabaza. Muririmbyi yararimbye aravuga ngo muba amatabaza mwese amurika, muba amatabaza mwese amurika, muba amatabaza mwese amurika, ntawe ukongeza itabaza ngo aritwikirize intonga, ahubwo arishyira ku gitereko cyaryo rikamurika. Haleluya. Ubu rero bagiye kumurika pe, kandi muje muri intwari mwuzuye umwuka wera w'Imana. Kandi reka mbabwire Mere General Mama Bishop ukuntu yagiye abavugaho n'ukuntu bagiye batambuka, Yesu nashimwe cyane. Yafatikanyije n'aba mama musanze mu murimo, aravuga ngo ariko kanaka ko tubona afite ibizigira, ko tubona afite ishyaka, ko tubona ahamagawe, ko tumubonaho umwuka. Haleluya. Yesu yuwe ntiyaza agakomeza inkikera. Yesu nashimwe cyane. Aba nabo kwizerwa, Imana yabemeye natwe turabemeye, kandi bahamagaye namwe niyo kwizerwa no kubikora izabikora muhumuri. Icyo nzi cy'umukozi ku murimo Imana iramwemera. Mboneho no gushimira abamama bose bakiri hari inyuma. Mama Bishop yaravuze ati tugenda twongeramo imbaraga. N'aba ngabo ukurikije umurimo ukuntu ungana rwose ntago tubagaye Imana, turayashimiye, ariko niyongere n'abandi. Amen. Ku bijyanye n'imirimo rero murantangaje, nako turatangaye.
mufite ibigwi, mufite icyo twabavugaho. Njya ntekereza ese nzahamagara abagabo bene data twongeye twicare tuvuye tutari kubundi ibi bintu Imana yadukoreye ni ibiki mani hi Imana duhaye abagore b'intwari. Yesu nashimwe cyane. Kandi burya reka mbabwire, niba tubonye abagore b'intwari, ubwo abagabo bari imbere ngaho bameze bate? Mwe yaravuze ngo nyuma y'umugabo ukomeye ngo hari umugore udasanzwe. Nibi byose biba bibayeho kuko habayeho kuba abagabo babandi nyine mu bana tubana nabo b'intwari. Hariho uruvuga ati nujya gusenga uzashaka iyo ujya, uzakatire ku irembo ugenda utaha iwanyu, cyangwa gusenga urasenga iki. Ariko abagabo mwese nimwubahwe kubw'abakozi b'Imana, mwemeye kaza gukora umurimo w'Imana. Nta nicyo bakora mutabahaye uburenganzira, mutabahaye rugari. Reka tuvuge ngo n'abagabo Imana ibaha umugisha cyane. Imana iduha umugisha, Imana iduha umugisha twese, Imana ibaha umugisha. Nibutse rero ku kijyanye n'icyo mukoze kijyanye n'ituro, muri abanyabwenge. Ariko reka mbabwire, kabone mwaragiye mu gitondo kare kare mujyanye ibihumura kugira ngo musege umwami, mwagera mugasanga yazutse ari muzima, mukazana n'inkuru nziza. Ibintu mukoze ibi ngibi bigiye gutuma abo bantu bahinduka ibiguruka. N'ukuri kw'Imana, burya hari ikintu ukora bigatuma umuntu atekereza ukundi kuntu. Kumva ko mutanze ituro mukavuga ngo urusengero rwacu guhe gusa neza. N'ubundi reka mbabwire, urugo rwiza umugore mwiza. Ndabeshyera? Umugore mwiza urugo rwiza, umugore mubi urugo rubi. Umugore ni umutima w'urugo. Yesu nashimwe cyane. Icyo mukoze mutuye Imana ituro, muje gukora byiza aheraho Imana, namwe bakorere byiza. Ejo bundi umukozi w'Imana ngamije yaravugiye ngo nigeze kumva umuntu ashima Imana ngo twuje urusengero rwaratuvunnye, twarakandagiye ibumba, twaratwitse amatafari, tururangije turutashye. Mu bashima Imana undi nawe umugabo utagira ubwenge nawe ngasaba gushima. Haleluya! Ndashima Imana ko urusengero rugeze aha ngaha tukaba turutashye, ntacyo ndukozeho n'ukuri. Batiye te n'ukuri pe, ntacyo ndukozeho pe, Imana yakoze ibitangaza. Haleluya! Bategatsindwe n'Imana. Nshuti yanjye nkubwire nawe wicaye aho ngaho, niba waje ugasanga urusengero rwaruzuye, uzavuga ko hari nanjye nakora iki hano hantu. Imirimo iracyahari, turacyatunganya byose, dore na za Sunday school hariya ziracyariyo. Mbese nawe umuriro w'ijuru ni wake muri wowe. Ariko tubimburiwe n'abamama beza, ndabakunda. Ariko mbabwire, abajya bavuga ngo abagore bose ngo n'abapasiteri, mwese ndabakunda. N'abari hano nawe usigaye yo I love you so much. Yesu yaravuze ngo ndagiye simbasize nk'imfubyi. Icyambere mbasigiye amahoro. Icyo si icyambere. Icya kabiri aravuga ati kandi ariko mbabwire, aho mbasize ndahazi. Haleluya! Ndagiye ngiye kubategurira hanyu. Umugabo mwiza ashugurikira urugo avuga ngo ejo tuzabe tumeze neza, njye n'umugore wanjye n'abana banjye. Yesu nashimwe cyane. Kristo agiye kudushugurikira, tuzabaho neza nanone. Arongera icya gatatu aravuga ati ariko itegeko mbahaye riruta yandi, mukundane nkuko nanjye nabakunze. Kuba rero mvuze ngo ndabakunda, ntumujye ngo ni rwa rukundo rw'abapagani rw'abadayimoni, ni urukundo rw'abana b'Imana. Haleluya! Yesu nashimwe cyane. Namwe maze bakobwa beza mukundane. Mbega haleluya! Ugukoze mu ukutite ugukoze uramuzi, uyu ni mwene mama. Urumva wamubyaye niwe wambyaye, ahazaba niho nzaba, ikimurwanya nicyo kindwanya. Yesu niko mukwiye kumerana aho ngaho. Imana ishimwe. Murangije rero mukora ku bwenge, bafite se ko twambaye neza, ubusa bacu bari hari inyuma babandi muranabazi. Iki kintu bakoze cyo kumenya ko n'abandi basigaye bakwiye kwambara neza nkabo, si cyiza yemwe? Reka tubakomere amashyi tubashimire. Ubu ngiye mfite amatsiko iriya kado mwampaye. Niba ndi mbere y'uko nge ndabanza nzamuke nge kureba, mfite amatsiko yenze kunyica.
unapfuye nashize utagira amatsiko nta bwenge agira ahwi ndumva umutima uri kugira ngo kuko nzi neza yuko ubwiza bwanyu n'imbaraga zanyu n'icyoro cyanyu mwapfunyikiye igifatika. Haleluya. Ntagire ugira ishyari uza aba bishop nabo bazayimupfunyikira nawe nta kibazo. Hanyuma ndagira ngo uyu mwanya tubasabiye tubasengere, maracyesa imihigo, baracyakora n'ibindi, kandi mbizeza igitangaza rero, kandi si igitangaza, ni igitangaza kizabaho kigasohora. Nuko uko bucya nuko bwije tuzakomeza gushyirwa imbere, tuzajya imbere, tuzakomeza gushyirwa ejuru nk'imyerezi y'Lebanoni, tuzashishira mu bikari by'Uwiteka Imana. Reka mbabwire, muri mwe ntawe uzapfa gupfa. Nimuvuge ngo amina cyane. Mbese nanije ikintu cyose cyatuma ugenda vuba, uzarama ukora imirimo yaguhamagaye, wowe nawe n'uwo mufatanyije, haba mu mubiri no mu mwuka. Imana izabagirira neza. Rero reka ngaruke kuri mama bishop. Mama bishop, kare navuze ngo iyo baza kuza bagasanga hari umugore ureba gutyo, avuga ati mwoka byarabwe twagasenze, ariko hari dayimoni iri hariya irakureba ukumva ubwonko burayaze. Nshima Imana ko mama bishop yabaye umubyeyi mwiza, akambera umugore mwiza, akambera n'umubyeyi mwiza, agatuma n'ababyeyi bandi bose baza. Burya ngo niba ari abantu bashwana bwa mbere ni abagore, ariko nshima Imana ko umwuka ubabamo, umwuka uba muri mama bishop ari ubabamo. Reka mbabwire akantu kamwe, abaje barasisiye barokore ubu baraseka na muzitsa zikagaragara. Kimenyimenyi bituma mwabaye meza mwese. Haleluya. Uraseka wanezerwa n'umucyo ukaza. Ndabwira n'undi wese ushinze iryinyo kurindi, ihute vuba mama, amahoro n'umutekano bizi. Guseka bituma umuntu iminsi yo kurama yiyongera. Ntabwo umusetswa n'ikindi, ni ubuntu bw'Imana. Rero mama bishop ndagushimiye cyane, abakobwa Imana iguhaye muzakorana iby'ubutwari. Nanjye ndakebuka nkareba mu bagabo, nareba abashumba turi kumwe, nkavuga ngo BTCD iriho, neje izabaho, izakomeza ibaho paka Yesu agarutse. Amen. Reka ndeke kwizimba mu magambo, ibi bintu byaryoshye abantu bose bararondogora, ariko mureke tubasabire umugisha. Tubasabire umugisha, kandi mwe muri buze gupfukama hano nkuko mwavuze ati hari na bene data twafatanyije iki kivi ndetse n'iyi gahunda y'uyu murimo, murapfukama mu cyimbo cyabo. Nitubasabira umugisha uragenda nabo ubagereho. Imana ibaho umugisha ko kwiza kw'Imana kubane namwe. Ndagira ngo mu cyubahiro Imana yabahaye batware bene data, mureke dusengera abafasha bacu bagize ishyaka, turabashyigikira, none bakoze iby'ubutwari. Nimuhagurukiye n'abandi bose maze dusabe umugisha, dusabire bene data. Narimvuze ngo muhaguruke, mbwira uwicaye ngo wicaye usuzuguye bishop uzubaha Imana utabonesha amaso y'umubiri. Haguruka dusabira kuziba Imana umugisha, tubabwire ngo nibarame kandi bakomeze bakora iby'ubutwari. Icyo nzi cyo iduhamagaye twese no kubikora izabikora. Nsabe bashumba mutambuke muze muzenguruke bano bantu mubarambure ibiganza, tubasabire umugisha. Ibi bintu ni Yesu wabikoze, we turanezerewe. Ayiwenga ibi bintu ni Yesu wabikoze, we turanezerewe. Ibi bintu ni Yesu wabikoze, we turanezerewe. Ayiwenga ibi bintu ni byiza, Ibi bintu ni byiza, abantu ni beza, abantu ni beza, yenga abamama ni beza, abantu ni beza. yengo n'abakozi b'Imana, aba bantu ni beza. Haleluya. Hari ijambo nabwiye abacu mu gitondo, ndababwira ngo Yesu agwanye umusaraba inshuro ya gatatu. Hari umama wihuse vuba araza umwegeza imvumba y'amazi, ngamira ati gotomera utuzi, ndabona wari ushize, nubwo wari uguye akira nkuramiza utuzi ubone uburyo bwo kongera guhaguruka. Ngo Yesu agira cyarahindukira aramureba, ngo arangije ahita abwira Yohana waga mu gituza cye, avuga ngo Yohana, ngo dore nyoko. Kuki yamuhaye umurage agipfukamye? Kuki yamuvuzeho akimuhereza imvumba y'amazi? Ako kantu zakababwira.
uvuge ngo harimo akabanga. Yohana dore nyoko. Uzi ko burya na Kristo ageraga umuntu akamuraga nyina bitewe n'icyo akoze. Umuntu wese agira umumaro akaba w'igiciro mu maso y'Imana bitewe n'icyo akoze. Amen. Icyo mwakoze rero Imana izabarage byinshi kandi izabahe byinshi. Mana data turagushimye, turakunezerewe cyane kugira neza. Iminsi yose yo kurama k'ubu bwoko bw'aba waduhaye nk'abafasha beza, bakobwa beza mu bwami bwawe, bahira ubaha umugisha, bambika imbaraga n'inkomezi, ubatsindire ubanesheze ubarwanirire, kandi bakomeze kuba bakwiringirwa no kwizerwa. Pawulo abivuga neza ngo yabonye ko ndi wo kwizera angabira umurimo. Data mwiza, uyu murimo wabagabiye ubahaye guseruka imbere y'abandi. Nibakomeze babitabaza rimurika, nibakomeze babongera beza, bashoreye izindi, bazigaba imbere kandi bazishyire mu nzira nziza yo kubaha no gukunda no gukorera Imana. Ubatsindiye, ubanesheje, ubarwaniriye, ubakubitiye hasi byishyira hejuru byose kurwanya ubugingo bwabo n'ingingo zabo. Mwungeri mwiza, nyemerera buri muntu wese, buri mumama wese, buri mubyeyi wese wahagararanye n'aba babagabye imbere, reka umuhire umuhe umugisha, mwongere imbaraga n'inkomezi, mavuta y'imbaraga n'ubutware, maze winjire no mu ngo zabo, uhabera Imana, bakubera ubwoko, tsinda abazimu, tsinda abadayimoni, tsinda imbaraga z'umwijima n'imyuka mibi yose uburyo butari bumwe. Ubaho ubuzima no kuramba no kuramuka, kandi ishaka n'ubutware byo kubahisha Imana bikomeze kuba ku buzima bwabo, maze nabo ubagabe imbere, uhashyira inzira, uzasohoze byose nk'uko wabigambiriye. Urakoze kugize neza, kuko wakwizana gusohoza ibyo, tukishimiye Imana mu mitima yacu, tunezerewe, tugukomera amashyi, tugukurira ubwatsi bwa byose, mu izina rya Yesu Umwami wacu. Amen. Amen. Imana ibahe umugisha, Uwiteka bagirire neza mu izina rya Yesu. Amen. Mukiri aho twagira ngo muhite mudusengera duture n'amaturo, kuko umwanya uri kutujyana. Abamama bakiri hano mwe muhagaze ntacyo, tudasenga bamwe bagenda abandi bagaruka. Ndagira ngo namwe mujye juru dushima Imana, tuyibwire ngo Mwami warakoze kutugira neza, warakoze kuduha urusengero rwiza aho turamiriza Imana tukayihimbaza, kandi wambariza Imana nakwishiga kagusiga ivu. Ibyo ni za mana zibigirwa Imana, ariko Imana yacu uyiha agaciro ikaguha, uyisengera heza ikagushyira heza, kandi uyisenga neza ikagukorera byiza. Yesu nashimwe cyane. Nawe nubwo utashimye Imana, hari ibindi yagukoreye birenze ibyo umwana w'umuntu atatekereza, ariko iracyakora n'ibindi. Zamura amaboko yadushima Imana. Urakoze urakarama Uwiteka Umwami nyiribihe, ugira neza iminsi yose, izina ryawe rishyirwe hejuru. Warakoze urakarama kubw'umurimo wawe mwiza, warakoze kubw'abahamagaye, kuko wabonye kandi abo kwizera ukabagabira umurimo. Uracyongera abakozi mu bandi, umurimo urahari ni mugari cyane, kuko ibisarurwa ni byinshi, abasaruzi ni bake. Ukomeje kongera abakozi bawe, turabasabiye, turabasengeye nk'uko twabikubwiye, ubagirire neza. Tugushimiye ku bwa byose wakoze no hagati muri twebwe, wakoze imirimo ikomeye, buri muntu mu ruhande rwavuze bwakwira bugacya. Ariko nyemerera tuzamure imitima yacu n'amashimwe, tuvuga ngo Mwami warakoze, uri umukozi w'umuhanga, ni wowe warufuka wa na omega. Iyo uhagurutse ntawe kwicaza, iyo uvuze ntawe kuvuguruza, iyo urambuye ukuboko ntawe uguhina. Uri umukozi w'umuhanga, uracyakora ibiteye ubwoba, amahanga yose agatangara. Nyemerera tugushimire rero, tuguturira amaturo. Buri muntu wese ugiye kurambura Mwami amaboko ye n'umutima ubikunze, aguturira amaturo, muhira umuhe umugisha, aha haronka ashaka abona ko manje akingurirwa icyiza cyose kimuzo kimugereho, kandi ukomeze kumubera imbere kugira ngo utegure imitego y'umwanzi, ahubwo ajya kandagira aho wateguye rwose. Maze tuzagarukira hano twitera hejuru, tuvuga ngo Umwiteka yongeye kubikora neza, natwe turishimye. Ubwo Umwami nyiribihe rero, reka tugushimire ibishize imbere tubikuragize, tugukomeye amashyi, tugukura ubwatsi, tugushimira ku bwa byose mu izina ry'Umwami wacu. Amen. Imana imugisha, Uwiteka abagirire neza. Murakoze cyane. Reka Rayiti ize itura amaturo, hanyuma ize idufashe iririmbira Imana, hanyuma na protocol idufashe. Turatura mu giseke, abayafite kuri momo turakoresha momo, kode irahari murayibona hirya no hino, ni 02 86 53 02 86 53. Imana ibahe umugisha.
urigota w'amambi umukiza wabikoze utazi icyo ukora kuri wowe ari kivume kuri njye n'umucunguzi umwana w'Imana ihoraho kuri njye n'umucunguzi umwana w'Imana ihoraho ubuhamya bw'igorogota ni nk'igiti ku mutima sinabona indirimbo n'amagambo yabisobanura urugendo rwo gucungurwa nubwo rwari rukomeye ntacyo bintwaye Yesu yabumbuye igitabo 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 oya ntacyo bintwaye Yesu yabumbuye igitabo Golgotha wambambiye umukiza wabikoze utazi icyo ukora kuri wowe ari kivume kuri njye n'umucunguzi umwana w'Imana ihoraho kuri njye n'umucunguzi umwana w'Imana ihoraho Golgotha wambambiye umukiza wabikoze utazi icyo ukora kuri wowe yari kivume kuri njye n'umucunguzi umwana w'Imana ihoraho kuri njye n'umucunguzi umwana w'Imana Golgotha wambambiye umukiza umukiza wabikoze utazi icyo ukora kuri wowe ari kivume kuri njye n'umucunguzi umwana w'Imana kuri njye n'umucunguzi kuri njye n'umucunguzi umwana w'Imana kuri njye n'umucunguzi umwana w'Imana kuri njye n'umucunguzi umwana w'Imana nditabye numvise ijwi ryawe none dore ndaje mwami nditabye numvise ijwi ryawe none dore ndaje mwami nditabye ijwi ryawe numvise ijwi ryawe none dore ndaje nditabye
ijwi ryawe